Yes, nk'uko mubibona ahangaha ni ahantu twageze, abantu baratubwira ngo ahangaha ni ba basore bakunze kuza gukorera, ariko nyine kabisa natwe turahari kugira ngo tubikurikirane gatanu kuri gatanu. Iyi ndi kubona arimo wa mujenturo bajya bavuga ngo arenze benshi mu kwigana Perezida Paul Kagame, bamwita Olivier Kagame. Vipi, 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 vipi basore? Mama sawa musaza. Ah, kiri gute bros? Fresh. Poa poa. None se man. Ah man. Nawe waba ninde wakubwiye ngo twitambike mu nzira koko? Kamera nazo. Abanyamakuru nabo basigaye wagira ngo sinzi. Ya nyine kabisa, njye nkora ku Isumo TV, ni Gaca Online. Bantu batubwiye ngo ahangaha numukorera. Tuba tugiye guturitsa Ibiganiro. Man, n'iki n'iki, nawe urabyumva. Olivier. Ndakumva. None se mujenturo nawe mu bantu muri gang? Ah ya cyose. Uyu turabana Gang ni ngari, n'umuhungu man. wanjye, hafi aho turabana. Gang ni ngari bro. None se mwanyemerera tukaganira akantu gatoya? Gaca. Iminota. Tugiye mu kiganiro pe. Oya, twe abantu bahora batwishyuza. Iminota mike. Olivier guturitsa niba ari reka. iminota mikeya. Ni mike kabisa. Reka ntegure kwa kundi ndebe ko bimeze. Nta kibazo. Kwisoba turasubira mu kanya. Bugira turebe. Nta ribi. Okay, thank you. Yes, mbabwira yuko ibyo mwifuje bigiye kuba, tugiye kuganira ibintu bigiye bitandukanye. Se ko mbona wantungwira ntarajya muri mood? Aya nta kibazo, abantu bakunda umuntu uko ari, abakunze Olivier Kagame. Okay, nta kibazo, ariko nabwo muraniteguye ntacyo. Yes, mbabwira yuko ngiye kuri mikoro ni Gaca Only. Make sure click subscribe ku Isumo TV. Wowe muntu uri muri diaspora, wowe muntu uri imbere mu gihugu, wowe muntu uri muri Afurika wumva Ikinyarwanda, rwose dushyigikire, ukore subscribe ndetse na comment na share, uhereze bagenzi bawe. Aka ni ka kanya twagenye kugira ngo tujye dushyika kuri za mpano bataratangira ibintu by'amashuti, batuganirize bagifite amavamuhira, batarategura ibintu bya hatare. Ewana kabisa, Olivier Kagame, ewana ibi bintu se biba biri ku mihanda? Okay, ni byiza nabyo kuganira byose. Uri tayari kuganiriza abafanizi bawe? Nta kibazo, ngewe nditeguye, nababwira ibyo bashaka byose, ntacyo, ndahari kabisa. Bantumye barambwira ngo nze kukubaza ngo ese ku Isumo ngo Olivier Kagame ni ikihe kintu abazaniye gitandukanye n'ikindi basanga ahandi? Okay, icyo nababwira cyo naba nzanye uyu munsi gisa nkaho kidasanzwe, ariko nabwo ibidasanzwe mpora mbizana, ni uko njya mbona benshi babyumva bakareka kubishyira mu bikorwa. Ariko uyu munsi noneho navuye mu misa, ntabwo naje njye gutukana. Noneho basigaye bavuga ngo ndatukana, ngo ntuka abantu, kandi jyewe mba mbona ndi kugira inama abo bantu. Uba uri kugenda ubishyiraho umucyo. Yes, ni nk'ibyo biri aho byose, ariko uyu munsi ntacyo, reka tuganire. Tugiye kuganira. Hari abanyempano bagiye bambwira ngo uzagende umutuganirize, umubwire ngo atubwire ku kintu kijyanye n'ibintu by'abantu bakomeza kubababaza cyane, ngo ese bo byagiye bimubaho kuba hari abantu bagiye bazitira impano ye? Kubabaza abantu gute? Nyine hari ukuntu umuntu afite impano, ugasanga hari undi muntu uri kwanga ko iyo mpano igaragara. Ibyo ni ibisanzwe, nibyo byeze hano iwacu, hano mu gihugu cyacu. Ukabona umwana, cyane cyane abantu bafite ikibazo cya mikoro makeya, ugasanga umwana afite impano, ariko ugasanga. Iyo mpano afite yari ifite aho izamugeza, ugasanga abantu bari kumuca intege, bagasanga bari kumuha amagambo atari meza. Rwose bagiye bakimbasa icyo kintu, ngo bakunze kugorwa kubyakira muri bo, bikabagora. Kubyakira byo ntabwo wapfa kubyakira nawe ubwawe. Niba uri umuntu, nawe urabyumva, ibyo byose bikubayeho, kubyakira muri wowe ni ikintu gisa nkaho cyaturuka kure, kugira ngo wishyiremo kucyiyumvisha ko ntabwo biba byoroshye byose. Nk'uwo munyempano se, ni icyo wamubwira? Gira ijambo wamugenera. Ubundi rero niba ni benshi bijya bibaho, ariko apana kureba ku ruhande ngo urebe abantu baguca intege. Komeza ibyawe, ugendere mu nzira zawe. Ibitekerezo ni wowe na n'ubundi byajemo. Iyo mpano ni iyawe, ntabwo Imana ijya kuyiguha, ntabwo yigeze igufatanya n'abandi. Nubwo mujya mubona ngo hari abantu bajya bakorana ari babiri, urugero wenda twahera kuri buri kantu na buri nguni, kamanuka gatoya za Musanze, Dorcas na Vestine. Bose rero, nubwo ari abantu bagiye baba babiri hagati aho, buri wese aba afite impano ye, nubwo bahuriza hamwe bakakora ibintu ukabona ni bimwe, ni bamwe, ariko buri wese aba afite uko atekereza. Ntabwo abantu bahuza ikintu bataravukanye. Ubwo rero umuntu nk'uwo, inama namugira rero ni uko yabijyamo, byaba mu ntambara, dore ko ikintu cyose urwaniye Nayo ni intambara iba ikomeye pe. Ari icyo ushaka kugeraho, ibyo byose ubigeraho iyo washyizemo imbaraga ukarwana, nta kabuza ugera aho ushaka. None se ku kintu bakunze kumbaza ngo hari abaperezida bagenda babaka amafaranga, abandi bakabasinyisha amakontara adahemba, ubundi biriya bintu nawe byakubayeho koko? Ibyo byose nabyo byose ni ibintu biri aha mu Rwanda, ugasanga umuntu araje arakwishimiye, ndetse ukabona ni umuntu w'umugabo afite inda, akaza afite umutwe atekereza, akaza ngo sinya kontara ngo dukorane. Akabona umuntu araje ngo nshaka kukugira umuntu, ukibaza niba ari Imana. Nshaka kukugira umuntu se, uba uri kuvugana n'itaka? Ubwo nyine abagutoraguye ahantu nyine. Sinzi uko abantu biyumvisha, cyane cyane abakire. Araza ngo ngiye kuguhindura ubuzima, ngo nkugire umuntu, ukibaza niba uri itaka riri aho. Ubwo byumvikane ko abanyempano bajya bihiringa ku giti cyabo, bashyike ku kantu bakavunikiye. Oya, ntabwo ari cyo nshatse kuvuga rero hagati. Imana ijya ibaha umugisha. Imana yo n'ubundi iyo yaguhaye impano, ni umugisha iba yo yaraguhaye. Icyo nshaka kwiyama rero, ntabwo ni abantu baza. Ufite impano, warihirinze, kandi baza hari ahantu ugeze. Apana, ndiyama abantu baza ngo tugiye kukugira umuntu, kubera manager, nta support nzima bashaka kukubyazamo umusaruro. Agusinyisha amakontara atagira akantu, nta mafaranga. Ni ibyo byose, ni ibyo byose. Nta kugufata neza, ahubwo bo baje kugutwarira inyungu zawe gusa. Ni ibyo byose, nibyo nashatse kuvuga nabyo. None se ikindi kiri ku mihanda ni uko hari umukobwa witwa Aisha wise abagabo ngo ni amagweja wese utari muri CTU. Ubundi uyu mukobwa wise abagabo amagweja niwe mwiza muri iki gihugu? Ahubwo se uriya ni mwiza gute? Nirinze gutukana, ariko sinzi, ubenza ndisanga nabigezemo. Ariko ntacyo, nubwo navuye gusenga hafi aho, ubinzanyemo, kandi ntabwo nareka kubijyamo. N'ubundi mba nshaka guhereza abafana ibintu byose bumva ko byakemuka. Cyane. Uwo Aisha rero, Aisha birirwa bavuga, iyo nkuru nayumviseho. Ariko se ni ukubera iki? Akantu gatangana iki? Umuntu utangana iki arwaza abantu ngo kwita abantu amagweja? Harya ni amagweja? Twa dusimba tubyara indodo, indodo zivamo imyenda abantu bambara. Amagweja rero, niba ari n'amaki, sinzi icyo ari cyo. Ibyo bisimba ntabwo ndabibona. Ariko yarakosheje pe. Ntabwo twashigikira iyo mvugo. None se Aisha we avuga yuko igihe cyose ngo umugabo nyamugabo utabasha gukora cyane ngo ari we muntu ngo wavamo igweja, ariko ngo umuntu ukora we ngo ntabwo ngo yaba igweja. Ariko mubo yise amagweja, sinzi. Ni abagabo bose muri rusange yari yavuze. Jyewe ubenza ntarimo. Nawe uri umugabo kandi ntabwo uri muri CTU. Oya, ntabwo yise u Rwanda rwose. Abagabo, umuntu wese witwa umugabo akaba ataba muri CTU ni igwesha. Ni igweja? Eh, cyane. Ni ka gakobwa njya mbona hariya ka Akina filime nyarwanda. Gakina ihe? Akina muri kwa Nyakso. Akina. Ariko n'ubundi biriya ntabwo twagakwiye kubigira ibintu birenze. Cyangwa barakari agahita yashakaga. Oya, n'ubundi nawe ukavuga nukasa. No mu bakobwa beza hano mu Rwanda ajya yishiramo, ngira ngo. Ariko nta na kimwe cya kabiri njya mubonaho. Ni umukobwa uri aho wa wundi, ni uko yagize Imana akaza kuvukira Kigali. Iyo aza kuvukira nka za Gatsibo, yari kuba ari ba bandi bahaze urwagwa njya mbona hano ku mihanda. Ariko ibyo byose rero, ntabwo yashimira Imana ko yavukiye Kigali, akagira umunwa we ukabasha kuvuga, ukavuga ikintu nubwo ari ubugoryi yavuze, bikabasha kugera ku bantu bose, ndetse bikarakaza abagabo bagiye batandukanye hano mu gihugu. Ariko jyewe rero, nuko uyu munsi nirinze gutukana cyane, ariko ntabwo mba nshaka gutukana kuko Ni uguhitura. ni ibintu binzamo bigatuma nkubwiza ukuri. Ariko muri uyu mwanya ho nzashaka umunsi muvugeho. Hari n'undi mukobwa witwa Jackie bamutereye ivi, ariko se ko abantu benshi bari kugenda bavuga ngo iriya ngo wasanga ari prank y'indirimbo bagiye gusohora, Jackie buriya ntabwo yagira umugabo? Ok, Jackie nawe ibyo yajyaga avuga mbere n'ibyo yajyaga akora ni ibikorwa bisa nkaho we kubwe yumvaga byaragize icyo bimufasha. Ariko jyewe ku bwanjye numvise najyaga mureba nkavuga ngo ubu ni ubugoryi. Benzo ukabona umukobwa ni muzima, ni mwiza, ariko afashe ubwambure bwe abushize hanze. Si wowe se ndi kuvuga buriya? Bamwita Jackie, yakundaga ibintu byo gutukana, agakunda ibintu byo kugaragara nyine nk'indaya. Ubundi mu magambo y'Ikinyarwanda ni Ntabwo ari indaya. ukugaragara, ngira ngo yari yo hari yarasambana, arutwa n'isake ihariye, yajyaga abikora kurusha n'amasake. Ubenza yarariye amasake menshi cyangwa akarya biriya bifizi by'amahene byinshi. Cyangwa inkaka. Inkaka nayo se ijya ibikora. Ngo iyo umugore ayiriye gakunda cyane abagabo. Wasanga nabwo yarayiriye. None se hari Eshanu. hari ikintu kiri kugenda kivugwa ko ari abagabo bakunda ngo abagore bateye ngo ni taille française, ba bakobwa baba banyoroshya ukuntu. Ese na Olivier Kagame ari muri abo bantu bakunda abakobwa bateye uko nguko? Ah, njyewe ntabwo ndi muri abo bantu. Njyewe nkunda uwo ari we wese, ukasa uko ameze, dore ko hano muri iyi si nta muntu wiremye. Hari n'abajya kwiremesha, ariko bije buno Satani yaraje mu isi cyane, bakajya kwibagisha, bakikuzaho, bakishirishaho ibibuno ndetse n'ibindi. Ariko jyewe uko uremwe, iyo ngukunze mba ngukunze, ntabwo njyewe ndi muri abo bantu nk'abo. None se umuntu witwa Dumba hamwe na Godfather, ni irihe jambo wumva wabagenera? Abo ni abantu bigira big mu Rwanda ngo bararenze ku kintu cy'imbuga nkoranyambaga. Ni ikihe kintu wababwira ku buryo bagomba nabo kumva yuko hari n'abandi bantu bafite impano? Icyo nababwira cyo kandi kitari kirekire cyane ni uko baba bahaze imiceri muri Kigali za Aba ni abagabo Kigali bahezemo gakeya, bo bibera hanze y'u Rwanda. Bari hanze. Aha ni nk'ibyo byose rero, uhagiye mu Rwanda no hanze niko bimeze, barahaga bakavugishwa n'ibyo bariye hafi aho, kuko ntabwo umuntu muzima yaza ngo akwereke ko arenze. Ibyo bintu bireze nabyo hano. Ariko ibyo byose rero nibyo nshaka kuzagira ngo nzajye mbica bivugeho, ndetse kandi jyewe nubwo babona ndi gupfa kuvuga gutya, bakabona nta bintu bikaze cyane, hari icyo numva nshaka kuzakora mu gihugu, nkubaka abantu. Njya mbona cyane cyane njya nibanda ku rubyiruko. Urubyiruko n'imbaraga z'igihugu. Nkarwubaka neza, nkaruremamo amaraso mashya. Hari abayafite hano, ariko hari n'abandi amaraso yabo yagiye yanduzwa n'ibyo wabona ku mbuga nkoranyambaga. Ugasanga uru rubyiruko, nka videwo yanjye iherutse kujya hanze ejo bundi, urubyiruko ugakurikira Gasuku Media. Gukurikira Gasuku Media nabyo ni nko kunywa itabi. Kugira chronique cyane. Chronique. Ukazajya Mu Kinyarwanda chronique. Bikakujyamo. Uretse chronique yavuze ijambo chronique, bumve yuko ni imbata, bikugira imbata Ni bw'icyo kintu. imbata, ukazajya wumva buri munsi ugikeneye. Ukeneye kumva ibyo bintu. Kandi iyo ubyumva rero, ntabwo ugenda ngo ubiryamishe ahantu, ubishyira mu bikorwa. Niba ari ubwicanyi, ushaka uburyo wica; niba ari ubusambanyi, ushaka uburyo usambana. Ibyo byose rero, ibyo wumva, ntukagire ngo hari ukundi ibintu biza, ni gutyo biza bikajya mu bantu benshi, bikabokama. Ariko ngira ngo hari kuba yarabyumviseho, ashaka buriya nawe ndabizi, azi ubwenge. Ntabwo yicaye ubusa. Azabihindura, ndabizi, ashaka ibindi akora. Ya, turi gusoza ikiganiro cyacu, gira akantu wumva wagenda utavuze kari ku mutima wawe nka Olivier Kagame watugezaho. Okay, ni byiza, nabyo ni ibintu bisanzwe hano, bihora bigaragarira hano. Reka ngira inama abantu bamwe navuga ngo babita abakene hari, ariko mu mvugo nziza ni abafite ubushobozi bukeya nyine mu mibereho bisanzwe. Cyane cyane rero nanjye hagati aho ndi muri abo bantu duhuje kubaho, bantu duhuje kuba muri iyi si turi mu buzima butoroshye.